tugiye kwiga icyigisho cyiza nk'uko insanganyamatsiko yacu iri kitubwira gukurikira Yesu. Reka twicishe bugufi maze dusenge. Nanone Mana yacu turagushimiye cyane, icyubahiro kibi cyawe. Utugiriye neza, utwongerera amahirwe kugira ngo tuboneke imbere yawe. Ndakwinginze kugira ngo uzuvugane natwe, uzutwigishe, kandi ikiruta byose imibereho yacu ihindurwe nawe. Uturinde kuba abumva ijambo ryawe badafata icyemezo cy'ubugingo bwacu, ahubwo ijambo ryawe muri kano kanya ritugirire umumaro wo gutuma twifata icyemezo tugeze dufatira ubugingo bwacu. Mu izina rye tubye twizeye, amen. Muri Matayo igice cya 9, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo igice cya 9, insanganyamatsiko yacu iravuga ngo nkurikira. Arahaguruka agenza gute? Nkurikira arahaguruka aramukurikira. Tumaze kwiga ibyigisho byiza, abantu basibye barahombye. Kuko hari imvugo tuzajya tuvuga ntiyumvikane, atari uko dushaka kuzimiza abantu, ahubwo ari uko mu byigisho byabanje abantu aribwo babyumva neza. Ibyo byigisho birahari. Hari n'uwanyandikiye ambwira ati mfasha ibyigisho byawe kuri flash, nta byigisho ngewe ngira. Ibyigisho bifatwa na bariya basore, naramubwiye nti uzabarebe bazabiguhereza. Ati bariya basore arigiye ntabaabona. None hari igihe mutajya mubonekara, umuntu azanye flash nimwabimuha barabifata, uzagende babiguhereze, ariko ngiye nta byigisho ngira. Ntago njye mbifata kuko murabona ko mubwiriza muri Bibiliya nta laptop mafite hano ngo ndikubifata. Nkuko ejo twabonye icyigisho kitwereka uburyo Imana ikunda umunyabyaha muri Yohana 3:16, kuko Imana yakunze abari mu isi bangana iki bose. Ntabwo Imana ikunda abadventiste ngo nuko ari ubwoko bwayo bwatoranyijwe, ngo yanga abagatulika ngo nuko ari ubwoko bwayigomeye bwahinduye amategeko y'Imana. Ntabwo Imana ikunda abarokore ngo nuko bitwa ko buzuza umwuka wera, ngo nirangiza ngo yanga abadventiste ngo nuko kubera yuko ngo batigisha ibyo kuvuga indimi. Ntabwo Imana ikunda abagatulika kubera yuko bafasha abantu cyane muri Caritas na Compassion, ngo noneho yange abasilamu kubera yuko bavuga yuko batizera Yesu. Ahubwo biravuze ngo kuko Imana ikunda abantu bangana iki bose. None ejo mu cyigisho twize twasanze Imana ifite urukundo rurenzera. Yego, urukundo rw'Imana rubasha gutuma Imana yemera no guhomba abantu bayo kugira ngo ikunde igere ku muntu ishaka kugeraho w'i Babuloni nawe imukize. Amen. Mu cyigisho twize ejo muri Daniel twabonye yuko Imana ifata umwami w'umupagani witwa Nebukadinezari, iramubwira ngo ngiye kukugabiza umwami w'igihugu cyanjye, ubwoko natoranyije bwa Yerusalemu bw'Abayuda, ubarimbure, n'urusengero rwanjye rusenywe nta kibazo, ibintu byo mu nzu yitirirwa izina ry'Imana bikurwemo nta kibazo, ariko abantu banjye bafite mwuka wera buzuye ubwenge, niko baratubwiye, bizabe amendezi yo kugira bagere i Babuloni bazabasha kubwiriza nabi Babuloni nabo bagenze bate bihane. Imana ikunda abantu, irabakunda. Urukundo rwayo ngo muri cyo kibwiriza tuzahora twiga ibihe byose mu ijuru. Kera rero nago najyaga mbyumva, navuga gatari ko icyo kibwiriza nikizaba kibowaringa, icyo kibwiriza nikizaba kirambirana. Uhagaze imbere y'abantu ukabigisha ubutatu, ukabigisha uyu munsi n'ejo, ejo bo nago mwagaruka. Magaze imbere yayo ngabigisha isabato, nubwo ari ukuri n'abadventiste nabo ubwabo barambirwa bakitahira, sibyo? Bavuga baturiye horana ikibwiriza kimwe. Magaze hano ngabigisha ikibwiriza cyerekana imbabazi z'Imana gusa, ejo akaba ari cyo mbereka, ejo bundi akaba ari cyo mbereka. Mwazavuga muti uriya muntu agira ikibwiriza kimwe ntabwo tuzagaruka. Ariko mu ijuru tuziga ikibwiriza kimwe cyitwa urukundo rw'Imana. Umwanditsi umwe aranditse ngo ntabwo ruzigera rurangira. Amen. Kubwo urukundo rw'Imana rero Yesu ari mu isi, Bibiliya yatweretse yuko Imana ikora ibishoboka ndetse ikanyura no mu nzira zisa n'izidashoboka kugira ngo ikunde igere ku munyabyaha. Ejo twabyize mu ishusho ya Dawidi no mu ishusho ya Nebukadinezari. Twabonye ko Nebukadinezari Imana yamuhaye inzira zo kumukiza inyuze mu nzira nziza, abyanze Imana isa n'inyuze mu nzira zisa nkaho zigoye kugira ngo ikunde ibone umutima wa Nebukadinezari. Imana ishimwe ko yageze igihe kawubona.
kandi ejo twize icyigisho cya kabiri ku muntu witwa Dawidi. Twabonye ko Dawidi yari yiringiraga ubwe bitewe n'uburyo yatoranyijwe. Icya mbere ari umwana mutoya mu rugo rwo kwa Yesaya, sibyo? Icya kabiri akaba yari umuntu ufite amateka y'ikimenywa bose, kuko niwe muntu wakubise igihangange akakirimbura. Icya gatatu yari umuntu ngo wari ufite uburanga, kandi Imana akoreshaga kugira ngo n'abafite imyuka mibi abaririmbire bagenze gute, iyo myuka mibi igende. Ariko Imana imurebye isanga afite ikibazo cyo kutisobanukirwa no gusobanukirwa n'igitambo cya Yesu. Imana irangije binyuze mu cyaha yakoze cyo gusambana Betisheba, Imana iraza kugira ngo imwigishe, imwereke ko agakiza kadaturuka muri we, ahubwo agakiza ari ak'Imana iri umunyabyaha wese wemeye ibyaha bye kandi akemera igitambo cy'Imana. Imana ibinyuza mu ishusho ya Natani. Natani amwereka ibyaha bye, aramubwira ati Nyagasani rero uriya muntu wakoze ibyangwa n'amaso ninde? Ni wowe. Nk'uko na Nebukadinezari Imana yanyujije muri Dawidi muri Daniyeli ikamubwira uti kandi Nyagasani icyo giti cyanditse inganzamarumbo ninde? Ni wowe. Ijambo ryabwiwe Nebukadinezari muri Daniyeli igice cya 4 risa n'iryabwiwe Dawidi mu gitabo cya 2 cya Samweli igice cya 12, bose kugira ngo buri wese abashe kwakira Imana mu bugingo bwe. Nuko yabanzaga agasobanukirwa ko ikibazo cy'icyaha cye kidashingiye kundi muntu ari wese, ahubwo gishingiye kuri nde? Kuri we. Nebukadinezari yizera Imana, Imana iramubabarira, arangiza urugendo rw'amahoro. Dawidi yizera Imana, kandi Imana iramubwira iti ubwo wemeye ibyaha byawe ntabwo uzapfa, ahubwo umwana ukomoka kuri nde? Kuri wowe. Niwe uzaheruka igitambo cyawe, ntuzagenza gute? Niwe uzapfa. Amasengesho ya Dawidi yo kwiyiriza ubusa yatumye umwana we adapfa. Yego? None ikibazo ko hari igihe abantu batubwira ngo nubwo tutazahagera wene ngo njyewe mbasha gusenga ibintu bigahinduka. Hari n'uherutse kwigamba ati njyewe nzajya nsengera n'abantu bari muri morgue Kanombe bazuke. Muramuzi? Dawidi umuntu uhuje nuko umutima w'Imana ugenza gute? Ushaka. Arasenga ngo umwana ntapfe. Imana iravuga ati adapfuye we wagenza ute? None haba hari umwana wa Dawidi. Harya Yesu yita umwana wa Dawidi? Yego? None haba hari umwana wa Dawidi wapfuye kugira ngo wakoze icyaha nk'icya Dawidi ye kubaho kubwe, ahubwo abeho kubw'uwamupfiriye. Umva iki gitambo cy'Yesu cyakoze. Katwinjire mu cyiciro cyacu cy'umugoroba rero kitwereka impamvu ki Imana ikunda umunyabyaha, n'icyo umunyabyaha asabwe gukora amaze kumenya n'icyo Yesu yakoze kubwe. Amen. Gukurikira Yesu. Igitera umunyabyaha gukurikira inzira y'Imana akareka inzira ararimo ni iki? Matayo 9:9. Ahamagara Matayo, haranditse ngo Yesu avayo. Yesu avayo. Yesu agenza gute? Avayo. Nubwo tutari ubitindemo cyane, ariko iri jambo bwaryo rirakomeye. Twikomereze. Akigenda abona umuntu witwaga Matayo yicaye aho yakoresherezaga ikoro. Aramubwira ati genza gute? Umva ikibwiriza Yesu yabwirije Matayo. Yaramubwiye ngo genza gute? Kuko amwanga kuko amukunda. Bifuza ko tujyana. Yesu abwiye Matayo, amusanze hari gukoreshereza aho yari yarimo arakira imisoro mu Kinyarwanda cy'iki gihe. Yesu amusanze ari kwaka abantu imisoro. Aramubwira ati Matayo, uhereye umunsi genza gute? Ntabwo yigeze amubwiriza ikindi kibwiriza. Ikibwiriza Yesu yamubwirije ni ikibwiriza kimwe, ni ukumubwira ngo Matayo nkurikira. Murongo ukurikira handitse ngo arahaguruka agenza gute? Yigeze amubaza aho bagiye? Yigeze amubaza amafaranga yari amaze gusoresha aho ari buyashyire? Yigeze amubwira ati se reka njye gusezera ku mugore wanjye n'abana banjye? Yigeze amubwira ati se inzu tuzabamo ni iyihe? Nta garanti yigeze amusaba. Yaramubwira ati nkurikira. Biratubwiye ngo arahaguruka agenza ate? Urukundo Imana ikunda umunyabyaha ni urukundo umunyabyaha yasobanukiwe arubonye mu maso ya Yesu. Nta kindi kintu abaza Imana, ahubwo urwo rukundo ruramukurura rukamutera kuvuga ngo ndasiga ibyo nakoraga nkurikira inzira y'Imana. Amen. None iyi nzira yo gukurikira Yesu iraryoshye cyane. Iraryoshye. Turi kubivugisha akanwa, ariko imibereho yacu igaragaza yuko iyo nzira itaryoshye.
Luka igice cya 14. Luka igice cya 14. Yesu kubw'urukundo akunda abantu, ndagira mubwire ko ari mu isi yagiye hamagara abantu benshi. Kubw'urukundo akunda abantu nkuko twabibonye, ajya gushaka Nebukadinezari, ajya gushaka Dawidi, ajya gushaka Yona mu nkuge, ajya gushaka buri muntu wese dufite muri Bibiliya. Imana ni kubw'urukundo rwayo yagira ngo igihe ahantu ivana umuntu igihe naho yamugeza atabasha kwigeza. Ariko iby'iyi nzira Yesu agiye kureba asanga abantu nubwo mu bigaragara bitira ko bamukurikiye, asanga iby'iyi nzira imibereho yabo ntabwo ibisobanukiwe. Arangije ababwiriza ikibwiza gikomeye. Ntabwo ari Mateyo wakurikiye Yesu gusa, biritubwira ko n'abandi bantu bose bagiye bakurikira Yesu bo mu gihe cye, ku buryo inyuma ya Yesu hari igihe habaga hari abantu barenga 5,000 utabariyemo abagore n'abana. Reka dusipoze yuko buri mugabo yabaga afite umugore afite n'umwana umwe. Ubwo Yesu yakurikirwa n'abantu bangahe? Bangahe? 15,000. Ni benshi cyane bake. Harya stade Amahoro ijyamo bangahe? Bingahe? 15. 25. Ngaho ibaze Yesu kurikirwa n'abantu baruta bajya muri stade Amahoro. Iyo abantu bagiye muri stade imihanda turayifunga kugira ngo haboneke umutekano, abantu babanze bagabanyuke, sibyo? Yesu yakurikirwaga n'imbaga iruta abantu bangana kuri. Luka igice cya 14:25. Uburyo gukurikira Yesu byoroshye cyangwa biruhije? Uburyo gukurikira Yesu bigenje gute? Biruhije. Bibiliya iratubwira ngo uburyo gukurikira Yesu biruhije. Abantu benshi bajyanaga nawe. Amen. Abantu benshi bagenzaga gute? Bajyanaga na Yesu. Ntabwo bari abamupinga, ntabwo bari abahakana inyigisho ze, ntabwo bari abadasobanukiwe nuko ari umukiza w'isi, ntabwo bari abadasobanukiwe na bya bitangaza byose yakoze. Biratubwira ngo abantu benshi bajyanaga nawe. Arahindukira arababwira ati, umuntu uza hondi. Reka tube dufungiye. Aba bantu Yesu agiye kubwira ngo umuntu uza hondi bari bahari cyangwa ntabwo bari bahari? Mwemuretse mubanze mutekereze mbere yo gusubiza. Yesu abantu benshi bajyanaga nawe bamukurikiye. Arangije arahindukiye arababwiye ngo umuntu uzaho, ntabwo ababwiye ngo abantu baza hondi. Nitujye tusoma Bibiliya tujye tuyisoma dutekereza. Bibiliya tubwiye ko abantu benshi bagenzaga gute? Baramukurikiraga. Arangije agiye guhindukira ntiyabwira abantu, ahubwo abwira umuntu. Abantu benshi bagenzaga gute? None ikibazo, twazanywe hano no gukurikira Yesu? Yego? Niwe twaje gushaka. Twaje kwiga ijambo ry'Imana, sibyo ra? Ariko nubwo twaje turi benshi, Yesu najya kuvuga ntabwo ari buvugane n'abantu, ahubwo aravugana n'umuntu. Nkurikira, ntabwo handitse ngo munkurikire. Iyo agiye guhamagara ugomba gutangira gutera intambwe kumukurikira, nubwo yaba ari mu bantu benshi, ijwi rya Yesu rizavugana n'umuntu. Abantu benshi bajyanaga nawe. Arahindukira arababwira ati, umuntu uza hondi. Umuntu ugenza ate? Ntabwo Yesu iki kibwiriza agiye kukibwiriza abantu benshi, kubera ko nubwo baje ari benshi yarebye asanga imitima y'abari aho ngaho. Hari umuntu w'imbere wa undi Paulo yavugaga ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma arushaho gusaza, ariko imbere agenza gute? Arushaho kugenda bamushya. Yesu yarebye asanga abamukurikiye n'ab'inyuma, ariko uw'imbere ntabwo arakaza wese agenje gute? Turacyari hamwe? Yesu agiye kubwira ntiyabwira abantu bamukurikiye, agiye kubwira abwira iki? Umuntu, kugira ngo uw'imbere utari waje abashe kuza aho Yesu agenje gute? Aramukurikira. None ikibazo, Yesu kutinyuka akabwira abantu ngo umuntu uza hondi, kandi abo bantu bari bahari mu bigaragara, bari bahari, ariko yararebye asanga hari umuntu utari aho yakagombye kuba ari. Imyaka umara uza mu rusengero, imyaka ufata ujya mu ijambo ry'Imana, urijyamo ari uko umuntu w'imbere aje gukurikira Yesu, cyangwa haza uw'inyuma
uw'imbere ari ahandi. Ariko turi hamwe, yego? Kadukomeze hepfo. Umuntu uza ahondi ntiyange se na nyina n'umugore we n'abana be ndetse na bene se na bashiki be ndetse n'ubugingo bwe, uwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye. utikorera umusaraba we ngo ankurikire ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Yesu asanze Matayo ariko Shikoro aramubwira ati genza gute? Nkurikira. Yesu agiye kwerekana ibyangombwa bigomba gutuma umuntu amukurikira akamwigishwa we, sibyo? Icyambere nuko atagomba kuba ari aho Yesu ari, ahubwo nuko agomba kugenza gute? Kuza aho Yesu ari, sibyo na? Nicyo kintu cyambere cyo yavuze. Yaravuze ati nubwo abantu benshi bamukurikiye, aravuga atoya, ahubwo umuntu agomba kuza aho ngenje gute? None Yesu aho ari ni hehe? Tuzahiga kwa nyuma. Umusibejo nejo bundi ubuzakurikira kwa nyuma uwa benshi bita kwa gatanu ariko n'uwa gatandatu wa Bibiliya. Uwo ngo bita vendredi niho tuziga ngo turebe aho Yesu ari. Aho ngaho niho duhamagarwa kugenza gute? Kumusanga. Umuntu utaza aho ngeje gute? Aho ndi. Abatazaza akatuhabakopeze. Yesu ari ku ntebe y'imbabazi, akeneye ko tuhamusanga. Kugira tuhamusanga mu buhe buryo? Kuva mu 844 itariki yahinduye amateka y'isi. Nari nabasezeranye ko aricyo cyico tuziga, murabyibuka? Ntago nabyibagiwe. Umunsi wahinduye amateka y'isi yose ndagira ngo babwire, ni umunsi wabonetse mu mwaka wa 844. Umuntu rero Yesu aravuze ati ntacyo byakumarira kuza mu gihiriri cy'abantu benshi, ahubwo ugomba kugenza gute? Ugomba kuza aho ngenje gute? Aho ndi. Umuntu ahajya ate? Tuzabyiga. Bibiliya iravuga ngo kugira ngo umuntu aza aho ndi, reka twige imigabane Yesu yavuze muri kano kanya. Ikintu cya mbere agomba kwanga nde? Agomba kwanga se. Hari abantu bahise bishima bati Imana ishimwe ngiye data yarasinziriye, cyarapfuye, ndi imfubyi nta data na mama ngira, kubw'ibyo ntabo mfite bo kwanga. Buri wese uri hano afite se. Buri wese uri hano afite se, akagira na nyina, afite bashiki be, akagira na bene nyina. Buri muntu wese uri hano. Kugira ngo umuntu asange Yesu aho ari, biratubwiye ngo intambwe ya mbere agomba kugenza gute? Kwanga se. Ya kabiri akanga nyina. Ya gatatu akanga umugore we. Ya kane abana be. Ya gatanu bene se n'abashiki be ndetse n'ubugingo bwe. Uwo nguwo nashobora kubanga nibwo azaba umwigishwa wande? Wa Yesu. Kandi bwo azakurikira Yesu bikagenza gute? Bigashoboka. Kandi itegeko rimwe mu mategeko 10 y'Imana riravuga ngo twubahe data, siko rivugara. None ikibazo ko abasiramu aribyo bavuga ngo Bibiliya ivuguruzanya. Bibiliya iri kuvuguruzanya cyane, iri kuvuguruzanya. Bibiliya yavuze ati umuntu agomba gukunda no kubaha se na nyina, sibyo ra? Kugira ngo abe umuragwa w'igihugu Uwiteka Imana izamuha. None ikibazo umuntu yakubaho wadakunda? Niba duhamagarwa kubaha ba data na ba mama, kandi Yesu akaba avuze ko tugomba kubanga kugira ngo duhinduke abigishwa be tumukurikire. Ndaza kwanga data ne, kandi murindi somo mpamagarwa kumwubaha. Umuntu umwe yaravuze ngo nusoma Bibiliya ukumvira avuguruzanyije, uzamenye yuko ikibazo kitari muri Bibiliya ahubwo kiri mu myumvire yawe. Nusoma Bibiliya anamuka avuga ngo ntabwo dukizwa n'ubuntu, nako muri Bibiliya mukumva ngo dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera, ahandi ukumva ngo dukizwa no kumvira amategeko. Uzamenye yuko Bibiliya itivuguruje ahubwo ikibazo kiri mu myumvire. Niko bimeze. Nusoma Bibiliya ugasanga iravuze ngo uri umunyabyaha, irindi somo igasanga irakubwiye ngo ntuzi yuko twazuranywe na Kristo twicaranye nawe ahantu ho mu ijuru, siko ivugara? None niba hamwe ikubwiye ko uri umunyabyaha wo kubabarirwa, ahandi ikabikubwiye ko uri mu ijuru mu buryo bw'umwuka, ikibazo Bibiliya ivuguruzanyije cyangwa n'imyumvire? Icyo gihe uba ugomba gusenga ugaca bugufi ugasaba Imana kugira ngo igurize ibyo bintu bibiri,
kubera ko Bibiliya ntivuguruzanya, Bibiliya iruzuzanya. Data tugomba kwanga ninde? Yesu iri somo kimara kurivuga, abigishwa batababwira Yesu batumva, twebwe twasize byose turagukurikira, none tuzahembwa iki? Yesu arababwira ati niba mwarabisize koko, niba mwarabisize koko mukiri mu isi, ibyo mwasize byose muzabikorwa inshuro zingahe? Zingahe? 100. Kandi ndagira mbabwire ko ikirenze ibyo, mu ijuru muzagaruka kucara ku ntebe 12 muca imiryango y'Abisirayeli iki? Imanza. Bavandimwe, ndagira mbabwire yuko buri wese muri twebwe afite se agomba gusiga, kandi se agomba gusiga aboneka muri Yohana igice cya 8 umurongo wa 44. Hari ba data dukeneye gusiga, hari na ba mama dukeneye gusiga, ariko ikibazo ntabwo dushaka kubasiga. Hari igihe ijambo ry'Imana rivugwa tukamera nka Nebukadinezari. Ejo abo twiganye icyo cyiciro muramwibuka, muramwibuka? Ikibwiriza cyo ku meza ntabwo kiri butume Nebukadinezari asiga ibyo yubatse. Ikibwiriza cyo mu nzozi ntabwo kiri butume Nebukadinezari asiga ibyo yubatse. Ikibwiriza cyo mu itanura ry'umuriro kiratuma Nebukadinezari yanga kubisiga. Ikibwiriza cyo kuri buri rwego kugezwa Nebukadinezari yanga gusiga ibyo Imana ashaka ko asiga. Ba data na ba mama biradukomere cyane kubasiga, ariko Yesu aravuga ngo kugira ngo duhinduke umwigishwa we, kugira ngo tumukurikire bishoboke, nuko tugomba gusiga ba data na ba mama, abagore bacu n'abana bacu, kandi tugasiga byose ndetse n'ubugingo bwacu. Aho ndamaga gusiga ubugingo bwacu nuko dushaka gusanga inzira y'Imana idusaba kuvuga itumva, nubwo mu rugo bankingiranira hanze, ariko iyi niyo nzira ngiye kuyoboka, bakemerera bakagushyingira hanze, ariko ugafata iby'ubugingo Kristo yagufatiye, aho kugira ngo unezeze iby'umubiri kandi iby'ubugingo bishira. Data tugomba gusiga ninde? Yohana 8:44. Yesu ati mukomoka kuri nde? Kuri so Satani. None ikibazo, abo yabwiraga bari bafite base bababye mu by'umubiri? Yego, ntago bari bivejuru, ntago bavuye mu ijuru ngo bagwe hasi, ahubwo buri muntu wese afite se wamubyaye na nyina wamubyaye. Ariko Yesu abarebye asanga bafite se wundi wababyaye, arabwira ati ntago mukomoka kuri baso babandi bitwa ya mazina, nkavuga ati nitwa Mucyo mwene Karambizi. Oya, so si Karambizi. Imbere y'Imana ufite undi so. Mukomoka kuri so utarabyarwa n'Imana, kugira ngo induke umwigishwa nyakuri wa Yesu. Ukeneye gusiga umuntu wa mbere, cyo tubwiye no gusigana. Kugira ngo umuntu naza hondi agomba kubanza agasiga nde? Agasiga se. None Yesu agaragaje ko abantu batabyawe n'Imana bakeneye kubanza bagasiga base bandi bitwa sa. Niba umutima wawe uceborwa na Satani, kugira ngo witwe umwigishwa nyakuri wa Yesu, ukeneye kubanza ugasiga so witwa Satani, kugira ngo umutima noneho wigarurwe n'Imana, utangire urugendo rwo kutayoborwa na Satani, ahubwo ugende urugendo rwo kuyoborwa n'iki? N'Imana. Umuntu wa mbere ukeneye gusiga ni so. Ntago so uhavugwa ari ubw'ubugingo, nubwo nyuma yo gusiga so witwa Satani hari igihe bita bigusaba no gutandukana na so w'ubugingo. Hari umwana umwe itumba nigeze kuhakora amateraniro, afata icyemezo cyo kubatizwa, yari afite imyaka nka 19, umwana w'umukobwa. Ise aramubwira ati, yari umusinzi, aramubwira ati niba ugiye kujya mu badive ukaba uhisemo inzira y'Abadiventiste, ndagira nkubwire ngo wa mwana we bagende bagucumbikire, uhita ushaka undi so uhereye umwanya sindizo. Umwana yarafashe icyemezo cyadutangaje twese. Yarakiga mu mashuri makuru, aravuga ati none data karonyishiraga Minervare, nkaba mbona aho kugira ngo rwose mbeho umutima wanjye uboshywe fasari natandukana na papa. Niko yatubwiye. Arambwira ati nge nizitike gusa, nimara kubatizwa natanerekeza i Kigali mafite tante nzajya kubayo w'umurokore. Ndamubwira ati garanti ufite yuko tante wawe w'umurokore azakwakirana iyi? Arambwira ati mbona nabura uncumbikira basi nzabe mayibobo, ariko ntago umutima wanjye waturika. Gira amaze icyumweru cyose niwe wihanye bwa mbere muri ayo mavuna. Hari igihe nyuma yo gusiga so Satani, kandi uwo mwana yabo bajyaga mu bapfumu, urumva yabanje gusiga inzira yo kwa Satani, sibyo? Twize ibintu by'ubupfumu, twize ibintu by'abafreemason muri ayo mavuna, asanga yabo barabikora. Arambwira tumva ibyo bintu ntago ari byo muri Amerika, uzazi iwacu mbikwereke. Ndamubwira kubera ko nakoraga amavuna ndamubwira nta mwanya nzaho no kuza kubireba. Arambwira twebwe iwacu dusezanya benye mu bice bya Byumba, murabizi ko bakiraguza mu majyaruguru za Byumba.
arangije arambwira ati ngewe aho kugira ngo iyi nzira rwose ndumva ariyo y'ukuri, umutima wanjye ubohokeye kugenda muri iyi nzira, afata icyemezo aravuga atumva aho kugira umutima wanjye uzatura iki, mumbatize cyangwa mbwiye ko mutambatize. Rero afashe icyemezo, biba ngombwa ko tujya iwabo tubwira papa we, turagoragoza. Papa we aravuga atumva ntabwo ari bugomeze kwitwa umwana wanjye. Umwana aramubwira ati njyewe misemo gukurikira Yesu ibindi ubundi. Araryama, yaryamaga buri munsi bamukubise kuko yaje mu materaniro nimugoroba. Araryama, abyutse mu gitondo niba ariko tware dusenga cyane. None ise abyuka avuga tumva nari navuze ngo ntujyeyo, none genda ibizakubaho uzabyirengera. Nanafashe icyemezo cy'uko nzamwishyurira ishuri, ariko ibyaho kuba ntago namuzana iwacu. Ndi umusore, ni umwana muto mukobwa, abantu bashobora guhita babyinterprete ukundi. Ndavuga Imana ishimwe, nzajya muri Minerval. Ise nyuma yaho aza no kuvuga ati niyo Minerval uzayireke, nzakomeza mwiteho nk'umubyeyi n'umwana. Ariko murumva yuko hari igihe gusiga data watubyaye mu byamwuka byaba n'intandaro yo kugira ngo dusigane ba data biki bibyuye umubiri, kubera ko ndagira mubwire ko hari igihe abantu bumva ukuri ariko impamvu yindi bagira, imbogamizi yindi bagira igahita iba aho bavuka, sibyo ra, bikababera ikibazo. Umuntu akabi tugomba gusiga nini inde ba mama, ugomba gusiga so ugasiga na nyoko. Abefeso igice cya 5, Abefeso igice cya 5 umurongo, reka dusome uwa 31. Abefeso 5:31 aranditse ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwiru bukomeye cyane. Ubwiru ni ubuhe? Kubona umugabo asize iwabo akajya kubana n'umugore we akaramata. Pawulo ati ibyo ni ubwiru bugenje gute, bukomeye cyane. Ariko tababwiye ati ibyo mvuze byerekeye kuri Kristo n'iki n'itorero. None ikibazo, umugore n'umugabo bajya gushanya Kristo n'itorero. Kristo ubwo ari mu mwanya w'umugabo, itorero mu mwanya. Kandi Yesu aravuze ngo tugomba gusiga ba data n'abande na ba mama. Niba umugore ashushanya itorero, umuntu wa mbere dusabwa gusiga no kubanza tugasiga abande ba data, ari we Satani watubyaye bwa mbere kugira ngo tubyarwe n'Imana, sibyo ra? Ikibazo ginduka cya kabiri, iyo umuntu amaze kumva ukuri cyangwa agasobanukirwa n'umucyo, hari igihe bimugora kuzasiga itorero rye. Akavuga ati navukiye muri ya torero, mama asenya muri ya torero, bakuru banjye ntihari abasengera, ndetse mafite n'inshingano, natanze amafaranga menshi, ndajya mubwiye ko nubatse ibintu byinshi muri ya torero, ntabwo nagenza gute, ntabwo narisiga. Imbogamizi ya kabiri abantu bagira kugira ngo bibananire gukurikira Yesu, iya mbere ni ugusiga Satani mu mitima yabo, ariko iya kabiri ni ugusiga iki, amatorero y'iwabo. Umugore ashushanya itorero mu buhanuzi, n'ejo tuzabyiga no kwa nyuma tubyige. Bibiliya iti ugomba kubanza ugasiga so, ariko murabyumva? Rero ikibazo kibaho, hari abaza barasize ba nyina batarasize basi, sibyo ra? Bakajya ku mugore w'ukuri, wa undi twize mu itangiro muramwibuka 3:7, sibyo? Umugore ubyara bimugoye, umugore Yakobo yakunze, umugore Yakobo atendera imyaka 7, muramwibuka? Umugore rwose nubwo atabyara, umugabo agenza gute, yihanganira, ariko amahese azagenza gute, azabyara. Umugore w'isezerano Yakobo yakunze. Ubwo abataraje bazashaka icyo cyigisho. Bibiliya iratubwiye ngo undi muntu tugomba gusiga, nyuma yo gusiga data tugomba no gusiga nde na mama, kuko urugo rwe tukirurimo biragoye kugira ngo twumve ijwi ry'Imana. Hari igihe abantu baza ku mugore w'isezerano baravuye ku mugore w'inshoreke, bahagera bakaba bafite ikibazo gikomeye kuko batasize se. Ese turi kuvuga muramwumva? Yego, kuko batasize se bakazakomeza kuba muri rwa rugo, ariko bagifite imico bakomora kuri inde, kuri base. Mu gitabo cyitwa uburezi barandika ngo ababyeyi ntabwo bagomba gukubita abana, kubera ko imico y'abana niyigaragaza ishusho y'ababyeyi batiyiziho. Nubona umwana wawe ari umunyaburakari, ntugakubita uwo mwana umuhoteye, kubera ko n'uburakari bwawe bwigaragarije muki
mu mwana wawe. Hari abantu mbonye biteye ikibazo, tuzayasoma ni mu bishaka, kuko batasize base, baje ku mugore w'isezerano, ariko imico yabo n'imyumvire yabo ikomeza kuba iyo bakomora kuri bande, kuri base. Wabareba ukagira ngo bagiye mu rugendo, kandi byarabananiye gusiga nde, byarabananiye gusiga se. Bameze nka wa muntu washatse gukurikira Yesu n'ibidukundira tuzamwiga kwa nyuma, arangije se aramubwira tumva Yesu ndagukurikira aho ujya hangana iki hose. Yesu amurebye asanga afite isuka yikoreye, yanze kureka. Aramubwira ati umuntu wese ufite isuka ureba inyuma ntakwiriye ubwami bw'Imana. Kunkurikira bubiretse, banza ugende utekereze. Ariko turacyari mu cyigisho, none gukurikira Yesu biroroshye cyangwa birakomeye? None cyose niba bikomeye birashoboka, birashoboka. Ndagira mbabwire yuko gukurikira Yesu abantu babyumva nk'ibishoboka ni bake, n'abigishwa ba Yesu barinze barangiza urugendo rwabo bakiri kubona Yesu batarabyumva. Amagambo nasomye mu bitabo twifuze byose aranditse ngo Yesu yarinze apfa, abigishwa batarasobanukirwa n'icyo kumukurikira, nicyo biba ngombwa yuko agaruka ku nyanja ya Tiberiya kugira ngo yigishe Petero kumukurikira, kuko mu rugendo rwe rwose ntabwo yarigeze akurikira Yesu n'umunsi n'umwe. N'umunsi n'umwe. Luka, ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka, ikibwiriza ntabwo abigishwa ba Yesu bacyumvise. Ndagira mbabwire yuko amaze kubigisha ibyo kumukurikira bidashoboka, Yesu yabahaye ikindi gihe. Harya abo twiganye nababwiye ko umubwiriza warushije abandi ibihe byose kubwiriza ari ni Yesu. Ntabwo ari T.D. Jakes, ntabwo ari T.B. Joshua, nta nubwo ari Ted Wilson, nta nubwo ari Alemucyo, nta nubwo ari uwo wimitse ukavuga utuye n'umubwiriza, nta nubwo ari Gitwaza, nta nubwo ari inde. Umubwiriza urusha abandi ibihe byose ninde? Ni Yesu. Ijambo ry'Imana rivuga ati dore ninjye mubwiriza. Yesu abonye batabyumvise, abonye ko ikibwiriza babwiriza batacyumvise, kubera iki? Petero yari yakurikiye Yesu afite impamvu ze bwite. Yohana yari yakurikiye Yesu azi yuko azajya iburyo bwe na Yakobo akajya ibumoso, sibyo ra? Ndetse Petero ubwo yaravugaga ati uyu muntu tubona ntabwo afite ubushobozi bwo kwikiza, reka ngenda n'inkota, nibizakomera nzagenza gute? Nzarwana. Ntabwo yari yakurikiye Yesu uko gukurikira Yesu bikwiriye. Yesu ababonye asanga ntabwo icyo kibwiriza bacyumvise, abacira umugani uboneka muri Luka igice cya 18. Luka igice cya 18 umurongo wa 9. Abacira umugani ati, uyu mugani yawuciriye abiyiringira bo ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose. Ati abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga, umwe ari umufarisayo undi ari umukoresha w'ikoro. Umufarisayo asengera mu mutima we ati, umufarisayo, Mana ndagushimye yuko nameze nk'abandi banyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi, cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro. Mu minsi 7 hose niriza ubusa kabiri, nanga kimwe mu 10 mu byo nungutse byose. Naho wa mukoresha w'ikoro we ahagarara kure, ntiyahangara no kubura amaso ye ngo arebe mu ijuru, ahubwo yikubita mu gituza ati, Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ndababwira yuko uwo muntu yamanutse agiwe, ariwe utsindishirijwe kuruta wa wundi, kuko uwishyirejwe azashyirwa bugufi, azacishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi akazashyirwa. Imana ishimwe yuko hari umuntu ubasha gutsindishirizwa avuye gusenga ku rusengero. Ntago mubyumvise. Abantu babiri bari bagiye mu rusengero, umwe ajya gusenga, agiye gusenga kuko yiringiye ubwe. Aho twatangire muhibuke, Yesu agiye gusanga uwitware w'Imatayo, kandi biri tubwiye ngo yari umuki, yari umukoresha w'ikoro. Aramubwira ati iryo koro uri gukoresha rireke, igihe kirageze kugira ngo nkurikire. Ntabwo yigeze abaza amakuru, yahise asiga byose agenza gute? Akurikira Yesu. Bibiliya itwereka yuko uko Yesu yagize abantu benshi bamukurikiye, bamwe muri bo bari bahamagawe na Yesu, abandi batihamagaye. Nabo yahamagaye kubw'urukundo rwe asanga ntago barasobanukirwa icyo kumukurikira aricyo. Bavuga ko kumukurikira bifite icyo bigenza gute? Bisaba gusiga. Ijambo ry'Imana riravuze ngo Yesu abonye icyo kibwiriza atacyumvise, asimbuka. Luka 15, Luka 16, Luka 17, Luka 18 ahita bacira umugani kugira ngo cya kibwiriza yababwije wa munsi bazakunde bacyumve. Arangije arababwira ngo dore iki kibwiriza icyo gishatse kuvuga. Hariho umuntu umwe, hariho abantu babiri bagiye gusenga ku rusengero.
umwe ageze mu rusengero kuko yiringiye ubwe. Bibiliya iravuga ngo akigera mu rusengero arasenga ati ndagushimiye Mana yuko njyewe ntameze nk'abandi banyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro turi gusengana ntabwo meze nkawe. Hari igihe tujya tuza mu rusengero tubona twe turi abakiranutsi abandi ari abanyabyaha. Umva Dawidi twize ejo kugira ngo Imana imubone ni uko hagomba kuza ijwi rya Natani rimubwira riti ikibazo ntabwo gifite abandi Dawidi, ikibazo gifite nde? Kugira ngo ubwoko bw'Imana babwumugisha ni wowe. Umukoresha w'ikoro akigera mu rusengero ijwi Bibiliya tubwiye nta nubwo yubuye amaso ngo arebe hejuru yubika amaso ye. Yubika amaso ye. Kuki yubitse amaso ye? Ntabwo ari byo mu ijuru ahubwo yarebye mu mutima we. Arebye mu mutima we Imana imusobanurira ubunyacyaha bwe. Araje aravuga ati Mana rwose njye mbabarira kuko ndi iki? Ndi umunyabyaha. Petero amusanga ku nyanja ya Galilaya biramubwira ngo Yesu agikumukoye igitangaza. Petero aramubwira ati vaho ndi mwami kuko ndi iki? Bibiliya yavuze ngo akimara gusenga iryo sengesho yatashyiwe ari ugenje gute? Byamufashe iminsi ingahe kugira ngo atsindishirize? Byamufashe iminsi ingahe kugira ngo atsindishirize? Amasaha azi. Yagenze urugendo rungana iki? Ejo nzabereka ibyabereye tariki 31 z'ukwezi kwa 10. Tuzongera tubigarukeho gatoya kugira ngo mbereke n'ubundi ibyo nababwiye abantu bagiye bavuga bati urasebanya. Nzabereka umugabo w'inshuti yanjye witwa Bradshaw afite televiziyo muri Amerika. Yaravuze ngo yifotoreje ku rusengero rwo Martin Luther hahandi yazamukaga za esikariye. Murabizi abasomye intambara ikomeye. Martin Luther yazamutse esikariye ashaka imbabazi z'Imana. Ahageze ijwi riramubwira riti umukiranutsi wanjye Martin Luther azabishwa no kugenza gute? Iyi saha izo esikariye n'uwo bagaturika mu Budage baracyazamuka bashaka imbabazi z'Imana. Baracyazamuka. Uwo mugabo yarahifotoreje. Nzabereka ifoto. Umunyabyaha ageze mu rusengero muri we amaso ye ntiyareba abandi ahubwo amaso yagenza gute? Arireba yisobanukiye ubunyabyaha bwe. Arangije icyo Bibiliya ivuga ati icyo nshaka ni kimwe mwana w'umuntu uko wemera ibyaha byawe. Arangije avuga ati mbabarira Mana nta nubwo nkeneye kukureba kuko njye ndi iki? Amanuka aji watsindishirijwe. Yesu abaciye umugani abona nawo ntago bawumvise. Nababwiye niba ari ikintu kiryoha no kwiga Bibiliya Imana ikayigusobanurira. Yesu ni umubwiriza uruta abandi bantu bose nabonye. Abonye batabyumvise kubera ko n'ubundi Imana ikunda umunyabyaha. Kandi abanyabyaha Yesu ari kubwiriza nabitwe ko bamukurikiye. Asanga kuva aho yahereye babwiriza icyo kumukurikira aricyo asanga ntago bacyumvise. Hashize iminsi 2 umugani awuciye batawumvise. Arangije agira gutya mu iterano ry'abari babandi twako bamukurikiye hadukamo umusore w'umutunzi. Umusore w'iki? Umusore w'umutunzi. Muri iryo terano haduka umusore w'umutunzi. Arangije asanga Yesu aramubwira ati umurongo 18 Luka 18:18 abwira Yesu ati umutware aramubaza ati mwigisha mwiza nkore nte ngo mbone kuraga ubugingo buhoraho? Reka ndabe abantu bajya bagira kino kibazo bajya bakibaza. Nta cyaha kirimo ko ujye ukibaza. Murahari nubwo mutamanitse. Mbonye umuntu isugira gutyo mutwe buriya yabibonye ko namubonye. Bibiliya iravuze ngo umusore asanga Yesu aramubwira ati mwigisha nkore nte kugira ngo ndaga ubugingo buhoraho? Icyambere icyo kibazo cy'umuntu kirwaye mu buryo bubiri. Icyambere ni ukwita Yesu umwigisha kandi uwo mugabo nawe ari umwigisha. Cyari ikimenyetso cyerekana yuko ibyo aje kubaza Yesu nawe muri we yifitemo igisubizo cyabyo. Yisanishije nawe. Ikibazo cya kabiri ni ukumwereka yuko hari ibyo akeneye gukora kugira ngo abone agakiza. Yesu aramusubiza ati Yesu nawe aramusubiza ati unyitira iki mwiza? Nta mwiza keretse umwe ni Imana. Papa Francis ejo bundi iri somo yararikotinze mu ijambo yavuze aravuga ngo na Yesu yakoze ibyaha kuko atari mwiza umwe ni Imana. Ubwo ngakotinze Bibiliya ati na Yesu yari umunyabyaha. Nzabibereka nimubishaka.
Bibiliya avuga ngo Yesu yageragejwe uburyo bwose nkatwe uretse ko atagenje gute. Abaheburayo igice cya 4 niko handitse uretse ko atigeze akora. None kibazo, Yesu ni mwiza? Ni mwiza? Kuki yabwiye umusore ngo umwiza ni Imana? 20 Yesu aramubwira ati nta mwiza keretse Imana. Aranje amubwira ati uza amategeko ngo ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukabeshyira abandi wese na nyoko. 21 uwo musore amusubiza ati ayo yose narayitondeye mereye mu buto bwanjye. 22 Yesu abyumvise aramubwira ati none usigaje kimwe, ibyo ufite byose ubigure ubihe abakene, nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru, uhere ko uzunkurikire. Uwo musore abyumvise agira agahinda kenshi kuko yari umutunzi cyane. Bibiliya iravuga ngo atera Yesu umugongo, amateka ye na Yesu arangiriraho, ntabwo yigeze yongera guhura na Yesu by'iteka ryose. Yesu amwitegereje aramubwira ati, akimara kugenda uwo musore, tugeze ku murongo wa kangahe? 24. Yesu amwitegereje aramubwira ati erega birabije ko abatunzi binjira mu bwami bw'Imana. Biraruje ko bagenza gute? Binjira mu bwami bw'Imana. 25 ndetse cyoroshye nuko ingamiya yanyura mu izuru ry'urushinge kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bw'Imana. Ababyumvise bati, abandi bari barakurikiye Yesu, abo yahereye muri Matayo, muri Luka yigisha banze kumwumva, abo babyumvise bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa? None kibazo, ingamiya yakwinjira mu izuru ry'urushinge birashoboka? Gose ndifuza ko musubiza. Ingamiya yakwinjira mu izuru ry'urushinge birashoboka? Ubwo uvuga ko bidashoboka niyo mpamvu iby'agakiza byananiranye muri wowe. Ingamiya birashoboka ko yakwinjira mu izuru ry'urushinge. Yesu ntabwo yavuze ngo ikidashoboka, ahubwo yavuze ko icyoroshye gushoboka. Sibyo ra? Nuko ingamiya yagenza gute? None yabivuze nk'ibidashoboka cyangwa ibishoboka? Mwibuka aho yahereye ikibwiriza, yarababwiye ngo gukurikira Yesu bigenje gute? Biraruhije ariko bigenza gute? Birashoboka. Ingamiya kwinjira mu izuru ry'urushinge birashoboka kandi bishoboka? Birashoboka. Imana ishimwe. Abigishwa be mugira ngo nabo basubije nkuko namwe mwasubije. Baramusubije bati, ababyumvise bose bati niba bimeze bityo ninde ushobora gukizwa? Urumva yuko ikibwiriza babwizaga kigendanye n'agakiza, gitanye na hahandi yatangiriye ahahamagara wa mbere kugira ngo amukurikire abone agakiza. Arangije Petero amubwira ati dore twebwe twasize ibyacu turagukurikira. Yesu aramubwira ati ndababwira ukuri yuko nta muntu wasize inzu ye cyangwa umugore we cyangwa bene se cyangwa ababyeyi be utazagorerwa ibito cyane ho muri iki gihe no mu gihe kizaza agabwa ubugingo bugenza gute? Buhoraho. Bavandimwe, iyo iby'agakiza bigiye kuvugwa abantu baravuga bati ibi ntago bishoboka, nkuko neza natwe twese tubisubije, nkuko abigishwa bose babisubije, nkuko natwe ubwacu imitima yacu bitugoye tubyumvise tukavuga tuho kugira ngo iyi nzira nyenyure ngiye guteresa umugongo, ibyo nakoze birahagije. Uyu musore umutunzi yari afite imirimo ra? Yari afite? Uhereye mu buto bwe yari afite imirimo kandi myiza. Umuntu umwe yarambajije ati none umuntu abaye akora imirimo myiza kuri WhatsApp kandi akaba muri bamwe mu bajya bazibazo kandi akaba rwose agira n'urukundo akora imirimo myiza y'Imana ariko akaba adasenga ku munsi w'isabato, uyu muntu azajya mu ijuru cyangwa azayijyamo? Yesu atabereka ko ikibazo kidashingiye ku mirimo. Uyu musore yari afite imirimo myiza ra? Byasoje ibyo ubwami bw'Imana bimunaniye? Yego. Nukomeza gushingira ku mirimo kugira ngo ukurikirane iby'ubwami bw'Imana, ndagira ngo ngire yuko uyu musore kuva mu buto bwe Yesu yamurebye aramukunda ko imirimo myiza yaragenje gute? Yarayifite. Ikibazo si imirimo, ikibazo gifite aho gishingiye. Yesu niba asohotse mu nzu ubwiza bwose inzu yabifite, amaherezo buzasenyuka, nta buye rizasigara rigeretse kuri indi nubwo bufite ubwiza inyuma. Bavandimwe, Bibiliya iratubwira ngo Yesu abaciriye umugani w'izuru ry'ingamiya kwinjira mu izuru ry'urushinge, abona nacyo ntago bacyumvise.
nkuko natwe byaba ahari kugera isa tutarumva ikibwiriza, cyangwa imyaka yose isa amaze avugana natwe tukaba tutarumva ijwi ry'Imana. Uburyo agakiza ari ubuntu. Arangije arabihorera. Bigiye imbere. Ubundi Yerusalemu ikintu Yesu yarababwiye bari bakizi. Ntabwo Yesu yajya agacira abantu umugani ku kintu batazi. Bagiraga irembo rinini cyane ryakingwaga n'abagabo bariye, kandi ryakingwaga icyarimwe, ryakingurwaga rimwe rigakingirwa rimwe. Noneho Yesu biratubwira ngo abigishwa be hari akandi karyango gatoya abagore batindaga guhaha banyuzagamo ibyo kurya byabo, ariko ingamiya bari bahayeyo zigasigara inyuma kubera ko bitazishobokeraga kwinjira. Noneho biriya Yesu ababwiye iby'ingamiya yakunjira mu zuru ry'urushinge. Impamvu kibamusubije ko bidashoboka nuko bari bazi yuko umuntu wese wakerewe kwinjira mu irembo rikwiriye byamusabaga kwinjira wenyine, ingamiya akagenza gute? Kandi na Yesu abwira uriya musore ngo usigaje kimwe, genda ugurisha ibyo ufite byose ubone kuza unkuri. None ukurikira Yesu birashoboka cyangwa ntabwo bishoboka? Baramubwira bati niba ingamiya bisaba kwinjira mu zuru ry'urushinge, turumva nta muntu n'umwe uzakizwa. Mu yandi magambo nabo bari bivuze bati nubwo twagukurikiye natwe ubwacu ntabwo tugenje gute. Mwasubije ra? Bari babwiye Yesu ngo iki? Nubwo natwe twagukurikiye tugukurikira ariko tudakijijwe. Mu yandi magambo niko bari bamubwiye, sibyo ra? None byashoboka abantu mu bigaragara bakwitwa ko bakurikiye Yesu ariko badakijijwe? Birashoboka? Nicyo bari babwiye Yesu. Ariko Yesu Imana ishimwe arababwiye ati mva ibidashobokera abantu. Umurongo 27 Luka 17:27 arabasubiza ati ibidashobokera abantu bishobokera. Reka turebe ibishobokera Imana. Arabihorera. Ariko murumva Yesu yahereye ababwiriza ikiguriro cyo kumukurikira. Murahibukana twahereye kuva muri Matayo igice cya 9 abwira Lewi Matayo nkurikira. Ageze imbere asanga yakurikiye n'abantu benshi, arahindukira ati noneho umuntu ushaka kuza hondi, asanga ntago bacyumvise, araje abacira umugani ntago bacyumvise, aramanutse ahuye n'umusore w'umutunzi ufite imirimo myiza ariko n'ubundi ikibazo. Yesu aravuga ati abigishije kubwiza abantu ntago bacyumvise, abaciriye umugani abo ntago bacyumvise, umugani w'abantu babiri bagiye gusenga. Arangije arabihorera, ariko agiye kubereka uburyo bwo gukizwa bigenza gute bishoboka. Bavandimwe nagira mbabwire yuko gukizwa bishoboka. Amen. Ingamiya yabasha burya kunyura mu izuru ry'urushinge bigashoboka. Ingamiya yabasha kwinjira mu izuru ry'urushinge bigashoboka. Igice cya 19 Luka igice cya 19 no tugiye gusoreza, haranditse ngo ibya Zakayo. Ibya Yesu ajya guhamagara Matayo, yari umukoresha w'ikoro. Umukoresha w'ikoro ageze mu rusengero, arasenze, atashye, amanutse agiwe agenze gute? Atsindishirijwe. None Yesu yigishije abiringiye ubwabo, asanze harimo ikibazo. Yesu arababwirije, abonye ntago babyumvise, ahise babwira iby'ingamiya uburyo igiye kuzinjira mu zuru ry'urushinge. Batabyumvise nkuko natwe twese twavuze ko bidashoboka, Yesu arabihorera. Bakigera imbere, bakimuri rwa rugendo, umurongo wa 19 Yesu agiye ariko arahanyura. Nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro. Ubwo murabyumva, mukuru, kandi yari umutunzi, kandi yari Yesu yababwiye ngo birakomeye ko umutunzi yakwinjira. Iri somo hari abantu barikoresheje nabi mu gihe cy'imyaka 1260 kugira ngo bakamuremo abantu amafaranga. Barangije bisoza mu byashiro 17 bavuga ngo uwo mugore arimbishijwe izahabu n'imaragarita n'amabuye y'igiciro cyinshi. Ibyo byose yabibonye mu myaka 1260 y'akarengane, ubwo yabwirizaga ihame ryitwa indulgensiya, indulgence. No muri kino gihe riracyari gukoreshwa. Ejo nzabereka ifoto umuntu yafotoye ku rusororo. Indulgensiya ziracyatangwa, mwari mubizi? Ejo nzabereka ifoto. Indulgensiya rusororo, umuntu yaragiye gushingura, ayigeraho barayifotoye, arambwira ati bya bintu by'ubwiriza nabibonye. Indulgensiya bisobanuye kugura imbabazi z'Imana.
kandi ukagura imbabazi z'ibyaha wakoze, ukaba wagura n'imbabazi z'ibyaha uzakora mu gihe kizaza. Hano mu Rwanda nzabereka iyo foto, ejo nabararitse ngo muzaze, kubera ko ngo umutunzi atakwinjira mu bwami bw'Imana. Hari abantu isomo barifashe nk'ihame, bituma bakumira abatunzi. Hari n'ababwiriza bamwe nzi bajya kubwiriza ati ukaba uri umutunzi, n'indirimbo zimwe tuzirimba sibyo ra, bigasoza kandi amafaranga aba batunzi bazanye barayanga cyangwa barayemera. None kuki ufata amafaranga mutazajya mu bwami bw'Imana? Abo abashyirwa imbere n'abakene. Niba abatunzi batazajya mu bwami bw'Imana, ikinyuranyo nuko abakene ari bakora ubwami bw'Imana mu bigaragara. None kuki abakire aribo twicaza imbere? Kuki aribo batanga inyunganizi n'ubwo abipfuye tukatuvuga tuti amen amen? Kuki iyo bakoze ibyaha tutabaca cyangwa tubahagarike? Umutunzi Yesu yavugaga atandukanye n'umutunzi twita umutunzi. Kandi uyu mukoresha w'ikoro biravuze ngo yari iki? Yari umutunzi. Zakayo yari umutunzi. Reka dukomeze. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere, yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kumunyuraho. Yesu ahageze ararama aramuvuga ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye byose muhaye abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriye kane. Yesu arababwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe ari umwana wa Aburahamu, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. None ikibazo, Zakayo yari umutunzi? Ubutunzi Zakayo yari afite bwari ubuhe? Amafaranga nawe yari ayafite, ariko sibwo butunzi yari afite. Ahubwo Zakayo yari atunze ibyaha atari yiyiziho. Akimara guhura na Yesu akabimenya, aravuga ngo bya byaha byanjye ndabyihannye. Amanuka agiwe. Bibiliya yatubwiye ngo reka dusubire inyuma gatoya. Umusore mu mugani Yesu yaciye, Bibiliya yatubwiye ngo Yesu kabonetse asobanukirwa ibyo kumukurikira, abaciriye umugani. Mu mugani azanyemo umufarisayo, ariko azanamo n'umukoresha w'ikoro. Ageze imbere, umwigisha yahuye nawe yari umufarisayo? Yari umufarisayo? Yari umufarisayo. Aramubwira ati, ayo mategeko yose nagenje gute? Narayitondeye kuva mu buto bwanjye. Asanga umufarisayo ari gusenga yirata ibyo yakoze. Mu mugani umufarisayo yirataga ngo njyewe niyiriza kabiri. Ahuye na Yesu, umufarisayo aramubwira ati, yerega Yesu, ibyo byose uri kuvuga narabirangije, ahubwo bwira icyo nsigaje kugira ngo njye mu ijuru. Ntabwo njye nagakiza gaturutse ku cyo wowe wakoze, njye nagakiza gaturutse ku byo ngomba kugenza gute, ngomba gukora. Uyu mugani Yesu yaciye wasohoreye ku bantu babiri. Wasohoreye kuri uyu mugabo wasanze Yesu akamubwira ati, mbwira icyo ngomba gukora kugira ngo mbabarirwe. Yesu akamubwira ati, genda ugurisha ibyo utunze ubihe abakene. Ibyaha byawe umazemo igihe burya hari ababikeneye. Genda usige ibyo utunze uzugenze gute, nkurikire. Aho kugira ngo yihane ibyaha bye, atera Yesu umugongo kubera icyo yashakaga, nuko yashakaga ibijyanye n'ibikorwa kugira ngo abisohoze akomeze urugendo. Ariko biratubwira ngo muri uwo mugani uwatsindishirijwe nini? Umukoresha w'ikoro. Kandi biratubwiye ngo yamanutse agiwe, sibyo ra? Zakayo biratubwiye ngo akimenya ko Yesu ari bugeraho ngaho. Zakayo yari umunyabyaha? Yari umwambuzi wa cyane? Umwanditsi umwe aranditse ngo Zakayo yasoreshaga abantu bari kujya guhaha mu isoko. Banavayo akongera akagenza gute? Akabasoresha. Kandi yabasanga no mu isoko akagenza gute? Yabasoreshaga gatatu. Yabasoreshaga bajyayo, bagerayo akamenya amasaha bagereyeyo, bose agasubirayo, akabasanga akagenza gute? Akabasoresha kuko ari umusoresha w'ikoro, sibyo ra? Akanacunga neza bagomba gutahira, akabarindira mu nzira akagenza gute? Akabasoresha. None yari umwambuzi? Yego? Yari umukoresha w'ikoro? Bibiliya yavuze ngo kandi umukoresha w'ikoro muri we akimara guhanga Yesu amaso, akimara guhanga Yesu amaso, icyo byamukoreye nuko byamubasha kwimenya ubwe. Yimenya ubwe aravuga ati, mbabarira kuko ndi iki. Arangije amanuka agiwe. Harya Zakayo kugira ngo arebe Yesu byamusabye kuzamuka. Yazamutse iki? Igiti. Ariko akimara kubwirwa ijambo rikubwira ati, manuka ndajya iwawe Zakayo ndakuzi,
amanuka agiwe, amanuka icyo giti agenza gute? Agiwe. Yesu amuri imbere, Bibiliya ivuga ngo agiwe agenje gute? Atsindishirijwe. Umugani icyo washushanyaga kiba kirasohoye. Umusore w'umutunzi asoza kuko atunze imirimo myiza, kuko atunze ibyo ashaka kwirata imbere y'Imana, kuko atunze ibyo afite yumva ari byo gakiza, asoza Imana imubwiye yuko hari ibindi adashoboye kandi atabyishoboza, ataha atsinzwe. Ariko umukoresha w'ikoro wisobanukiwe amanuka ava ku muvumo agiwe, atsindishirijwe. Amen. Pawulo ati tukiri iwacu mubiri tuba turi kure y'umwami wacu, ariko uwo muntu yasubiye iwe, noneho adafite gucirwaho iteka, ahubwo afite kwishingikiriza ku byo Yesu yakoze. Ibyo ngibyo agenda ari byo yita agakiza. None ikibazo, iyo umuntu amaze gukizwa agira imirimo myiza cyane ntayagira? Arayigira? Ninde wategetse Zakayo ngo atange amafaranga yasubize? Mu kibwiriza cyabwije kwa Zakayo hari kibwiriza cyavuga ngo watura ibyaha. Imva impamvu umuntu nakubwira ngo agakiza gashingiye ku byo uri wanze kujya gukora ari inzira ipfuye, ahubwo banza ushaka uko Yesu yatura mu bugingo bwawe. Numara kumenya Yesu azakuyobora mu bikwiye n'ibidakwiriye. Zakayo akimara kubona Yesu ntawamutegetse kwihana, haruharira, ahubwo atangira inzira yo kujya kwiyunga n'abo yahemukiye. Abantuye gutanga icyabibananije n'icyo, abantuye kujya gusaba imbabazi ibyaha abo bahemukiye. Icyabibananiye ni uko baracyari hejuru, baracyafite ibyo bari gushingiraho. Ntabwo bashaka gushingira ku gitambo cya Yesu, icyo cyakorewe umunyabyaha wese atabashaga kwikorera. Zakayo atahagiwe agenje gute? Uwo munyabyaha, uwo mukoresha w'ikoro wisobanukiwe atahagiwe atsindishirijwe. Bavandimwe, ndagira mubwire yuko ingamiya yinjiye mu izuru ry'urushinge niyo, umutunzi winjiye mu izuru ry'urushinge nuwo. Kuko ingamiya kugira ngo ijyeyo bisaba kubanza gusiga ibintu byose, ikinjira mu irembo rifunganye, ibindi bintu byose byasigaye inyuma. Yesu natwe arifuza ko twasiga ibyaha byacu byose, kuko yavuze ati ninge nzira, cyangwa muri yo cyongiza bavuze ati ninge rembo, yavuze ngo I'm the gate. Musobanuro umwe bwa Bibiliya. Niba ari irembo rero, kugira ngo tumwinjiremo nuko bidusaba kureka kwishingikirizaho ubwacu. Hano adafite igikorwa kimwe cyiza yakoze, ahubwo turahamagarirwa kwishingikiriza ku cyo Yesu yakoreye buri munyabyaha wese atabashaga kwikorera, kandi umunyabyaha yamara kucyakira akakigira icye, noneho imirimo myiza ikaboneka ikikora ntawe ubimuhase. Ahubwo iyi saha Zakayo ikintu cyose Imana yari bukore, harya buriya yari bugikurikize cyangwa bukirwanye? Icyo Yesu yari mubwira akamubwira ati Zakayo tunyura aha, yari buhanyure? Yego, yari buhanyure. Imana idufashe kugira ngo kubw'igitambo cya Yesu, icyo cyakoreye buri wese muri twe atabashaga kwikorera, aba aricyo twiyishingikirizaho. Twe kwishingikiriza ku byo twita agakiza, ahubwo twumve ko agakiza kari muri Yesu kagomba guhinduka kacu, kugira ngo n'imirimo noneho twashaka gukora ibone ikoreke. Kandi nibwo tuzabasha gukurikira Yesu by'ukuri, kubera ko Zakayo wari usigaye ayoborwa no kwambura. Mu mutima we yanze se, yangana nyina. Bibiliya avuga ngo yakurikiye Yesu by'iteka ryose, urugendo rwe rwose Zakayo yarangije akurikiye Yesu kandi afite amahoro y'umutima, nk'ikimenyetso cy'uko yemewe n'Imana. Imana idufashe twige gukurikira Yesu by'ukuri. Ntabwo ari inzira igoye, ahubwo ni inzira igoye udashaka kuyigendamo. Yesu mu Matayo 11 yaravuze ngo, Matayo 11 kabana ryo dusorezaho, Matayo 11:28. Hari igihe twakwigiye inzira abantu bagahita bavuga bati none ubwo bimeze bityo uwabasha gukizwa ninde? None umuntu yabasha gukizwa? Birashoboka? N'umutunzi yabasha kwihana? Kugira ngo yihane nuko ibyo atunze byose agenza gute? Zakayo afata ibyo yaratunze byose abiha ababikeneye. Matayo 11:28, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura, mwemere ko bagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje umutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunywera kutaruhije n'umutwaro wanyu utaremereye. Bavandimwe, ndagira mubwire yuko Zakayo yararemerewe n'ibyaha mu rugendo rwe rwa mbere gura na Yesu, ariko akimara gura na Yesu yagenze urugendo rutarimo kuremererwa, kubera ko umutwaro yamwikoreje wari umutwaro woroshye. Hanyuma y'indi yose wari umutwaro witwa gusa kuvuga ngo icyo Yesu avuga ndagikurikiza, kandi Yesu nahuye nawe, Yesu nibone n'amaso yanjye, Yesu nasobanukiwe ibye,
Yesu wambabariye ibyaha, Yesu wamenye mbere yuko mumenya, Yesu akaba azi izina ryanjye ntari nzi ko arizi kandi ndi umutunzi w'ibyaha, uyu Yesu ngiye kumukurikira byitwa ryose. Umwanditsi yaranditse ngo w'igitabo cyitwa Wifuza byose ngo Zakayo yarangije urugendo rwe rwose akurikiye Imana, kandi igihe yahuriyemo na Yesu cyari igihe atazigera yibagirwa kuko yarasobanukiwe neza imbabazi z'Imana uburyo zasohora mu bugingo bwe. Imana idufashe kujya buri wese muri twebwe rwose yumve ko akwiye gukurikira Yesu, kuko inzira tunyoboramo nubwo twatangiye twumva iruhije, ariko bisoje muri Matayo 11 atubwire ko iyo nzira iruhije cyangwa itaruhije. Ntabwo iruhije kubera ko Yesu azatujya imbere tumukurikire. Ni nako n'indirimbo yacu ivuga, iravuga ngo Yesu aduhamagara kugira ngo tumukurikire. Iyo nzira yiharuje amaraso ye, nubwo twakumva igoye, yabanje kuyinyuramo, natwe tunyuramo ishimwe mu izina rya Yesu. Ninde uri hano uvuga uti iby'iyi nzira umva nari naricihangiye iyanjye nzira? Abari inyuma baranditse ngo inzira ni nyinshi abantu bacamo, ngo kandi uko bazigendamo kugenje gute kuratandukanye. Uvuga uti ndifuza kwegurira Imana ubugingo bwanjye bundi bushya. Ntabwo nari nsobanukiwe uburyo umunyabyaha waje mu rusengero burya abasha kuhabonera ijwi ry'Imana, abasha kuva ijwi ry'Imana kandi agataha agenje gute atsindishirijwe. None ndifuza nanjye ko kugakiza kahinduka kanjye, ndifuza kuvugura amasezerano yanjye na Yesu, ndifuza kongera kuba mushya nk'uko Zakayo yabaye mushya akagira amateka mashya muri Yesu. Uhereye umunsi ndifuza kumwiyegurira bundi bushya. Niba ruhari nagaruke kugira ngo dusenge. Amen. Imana ibahe umugisha. Matambuka mukasu tugasenga. Uvuga ati amateka yanjye muzana imbere, tujye gusenga dusoza kuko igihe twari twiyemeje. Imana ibahe umugisha. Bavandimwe, buri muntu wese akeneye kugurisha ibyo atunze. Ibyo atunze burya ni ibyaha. Hari abantu bajya gushaka imbabazi z'Imana ariko batazi yuko bashaka kureka ibyaha byabo, bakabiha ubundi busobanuro. Ariko Yesu nkuko tubibonye akeneye ko tujya kugurisha ibyo dutunze, kandi ibyo dutunze nta bindi ni ibyaha biri mu bugingo bwacu. Uwihana akabireka azababarirwa. N'uwari umutunzi hanyuma y'abandi, umwanditsi umutari Ellen White yaranditse ngo Zakayo yari umunyabyaha ku buryo abandi bantu bose bo mu gihe cye bamuciragaho iteka. Mu gitabo cyitwa Imigani ya Kristo, mu cyiciro kivuga abantu basenze mu buryo bubiri butandukanye, niyo kino cyiciro twize gishingiye. Baranditse ngo imbabazi Yesu yagiriye Petero ngo ni icyitegererezo cy'imbabazi Yesu afitiye buri munyabyaha wese umusanga noneho amaze kwisobanukirwa, kugira ngo yemerwe imbere y'Imana. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi nejo bundi niyo minsi ya nyuma tuzahabana amahirwe yo kwegurira Imana, bashaka kubatizwa. Jeudi na Vendredi ntayo tuzatanga kuko tuziga ibyigisho biri kuri murongo. Ubwo niba hari umuntu umva rwose ushaka kwiyegurira Imana, akaba yumva ijwi ry'Imana ryakomeje kuvugana nawe rikamubwira ritumva ntabwo urasiga so, ukeneye kumusiga, ukamubonyera warankurikiye, ariko nubwo wankurikiye uracyafite so nk'umuyobozi wawe. Muri Yohana aranditse ngo uwabyawe n'Imana ntagenza gute? Uwabyawe n'Imana ntagenza gute? Niba twarabyawe na Satani turacyari mu nzira y'ibyaha. Urumva utasiga so? Urumva utasiga nyoko? Urumva utasiga abana bawe? Abana bashushanya ibyo tubyara. Mu itangiriro haranditse ngo urubyaro rwa Nowa ngo rwari kugenza gute? Rwo kugenza gute? Isomo twari dusomye Itangiriro. Nshobora kuba navuze data na mama tugomba gusiga, simvuge abana bacu. Abantu bakavuga ati sinzareka abana banjye. Hari abana tugomba kubyara. Itangiriro igice cya 11. Oya. Itangiriro igice cya 6. Igice cya 6 batubwira urubyaro mu isomo twasomye muri Luka. Batubwiye ngo tugomba gusigaramo n'abana bacu. Ntabwo nabisobanuye byose. Baranditse ngo
uru ni rwo rubyaro rwa Nowa. Urubyaro rwande rwa Nowa. Ikintu cya mbere Nowa yabyaye ni iki? Yari uru ni rwo rubyaro rwa, ntago batubwiye amazina y'abana be, ahubwo batubwiye ati Nowa yabyaye gukiranuka, yaratunganaga rwose mu gihe cye. Nowa yagendanaga n'Imana. Amen. Umva urubyaro Nowa yabyaye. None ikibazo, abana we wabyaye ni abahe? Kuva mu gitondo kujya nimugoroba ubyara gukiranuka no kugendana n'Imana, cyangwa ubyara gutukana n'amahane no gusebanya, kandi bitwa ko wakurikiye Imana, kandi ukaba ufite ibyo wishingikirijeho bituma wita ko wemewe n'Imana? Niba nta wundi muntu ijwi ry'Imana ryavuganye nawe, tujye gusenga dupfukamye kugira ngo dusoze. Ikindi ndabaha n'itangazo, ejo saa 10 nziga n'abantu bose bashaka kubatizwa. Saa 10 ari abaje hano bakitanga, ari abakiri mu iteraniro bumva bagifite ibibazo, ejo nimugoroba saa 10 tuzigira muri kariya kumba. Ejo bundi saa 10 tuzigira n'ubundi muri kariya kumba, hariya gutya hari akumba gatoya niho bitegura bahurira. Kuva saa 10 tuzagira na session, na saa 11 n'umushyitsi wese wumva afite ibibazo akavuga ati mbaye nsobanukiwe nabatizwa. Ejo n'ejo bundi tuzagira isaha n'igice tuzagira amasaha 3 n'igice, amasaha 3 yo kugira ngo twigane ibyo wumva usobanukiwe byatuma ufata icyemezo cyo gukurikira Yesu. Imana iduhana umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge dupfukamye. Mana yacu, turagushimye cyane, icyubahiro kibi cyawe. Tugiriye neza, tubumburiye ijambo ryawe, kandi twigishije uburyo kugukurikira. Nubwo twakumva bikomeye, ariko ijambo ryawe riduhaye ubusobanuro bw'uko bitagoye. Icyo bidusaba ni ukwemera ibyaha byacu. Biradusaba kutishingikiriza ku byo dukora n'ibyo twakoze, ahubwo tukishingikiriza ku cyo wakoze ku bwacu. Ubishimirwe Mana. Tugushimiye ko n'ingamiya burya yakwinjira mu zuru ry'urushinge. Ibidashobokera abana b'abantu burya kuri we birashoboka. Nubwo twe twabona yuko iby'agakiza bigoye, nubwo twabona yuko ibyo kunyura muri iyi nzira idusaba gusiga byose ku bwawe igoye, ariko ubwo wabanje kuyinyuramo, uduye kunyuramo natwe dufite ishimwe. Uduye gusiga byose ku bwawe. Wasize byose ku bwacu, natwe duhe gusiga byose ku bwawe. Nzi neza yuko hari bamwe muri twe bafata icyemezo cyo gukurikira, ariko inshuti zacu, ab'imiryango yacu, abaho dusengera bakatubera imbogamizi ku buryo twahava kugira ngo tuhigobotore tubashe kugukurikira. Ndakwinze kugira ngo iri somo wandikishije yuko kugira ngo dukurikire by'ukuri byumvikanire mu ngingo za buri mwana wese uteraniye hano. Abana be bakwiyeguriye bahabwe umugisha nawe, kandi ndakwinze kugira ngo abafashe icyemezo cyo kugarukira bundi bushya bakirwe imbere yawe. Amazina yacu akomerezwe mu gitabo cyawe cy'ubugingo, mu izina rya Yesu. Amen.